Igendere sha, igendere. Dukize n'igendere. Urabihishe. Terera tera n'ubundi. Ono kinkubita mu mutwe. Warubonye cyare girasha. Akurerekana izawe. Terera n'izindi. Nyinshi. Dore ngizi. Ucoka. Terera nyinshi wewe. Umusingi wanjye zahishe igikoma. Zahishe igikoma. Ngiye kwimanukira. Ibyo bikorwa cyane nta muntu wari wazakomeza. Abaturage bari kugufotora. Wabonye uriya mwana we? Bari gusenya. Tubafashe mu gitari cyacu. Mva nkubwire rero, mva se murabana bwe, uyu munsi nta mafaranga y'amakara nasigiye nyuma, urabona igitari cyanjye niko mwana nindabahaye igitari cyanjye ova we, umva sha yawa mwana we, umva uri gusenya, umva wa mwana we uri gusenya, ndagushyize mu gitari cyanjye. Imanuka irimo ni barazirya. Ni wewe noneho ni manuka rero. Manuka uri kumanukisha. Wanuza amabuye. We mutore izo nkwi. Kanyitera amabuye. Mutore izo nkwi. Reka one mumanure. Buriya mwabana buriya buzo muri guturisha mwa bicucu. Manuka se wake. Ndamwereke sha kimwe Mufate mitanye. izo nkwi vuba, mufate izo nkwi, fata gafate gafate gafate. Manuka. Shyira hasi se. Niba ngucika ndakunda bakubita. Shyiraho n'izindi ugende, ubundi nyoko nta mafaranga namusigiye, nta mafaranga namusigiye. Iki se wewe urangira mu gitari wa musensi? Ntabwo nguzanje. Igarukire, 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 genda. Nzongera kubasanga bashaka muzahura n'akaga. Zabavuna amaguru. Muzabibona. Nta soni, ibyana ishyamba ryanjye byararivunagura. Salama mwe. Dore mwareba byanabwirwa biza kunsenyera, do igiti cyose barakimaze. Uzahitemo ko mbona ubundi kimwe batazakijyana n'ubundi usanga. Amase ryanjye icanye iwanjye byo byakwanga. Muzahitemo kijyana mu rugo ubundi aha ngaha rwose ntibazaza. Oya, n'ibitari ibi ngibi byumye n'ibibisi byose yewe haba ku manywa barasenya, haba ibiti bibisi barasenya, ntazashiduka byose bishizeho. Ahubwo uva kugira wanshakira umuzamu, umuzamu wo kurinda ishyamba. Kuko ugihari ngaha. Ii, bakamfatira. Ku manywa nijoro. Oya, biba ku manywa gusa, ni abana basenye, ntabwo bajya bazi ntawe uzana umupanga cyangwa ishoka, ni ukujya bakonda amashami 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 ku manywa. Ariko si nk'umuntu wagiye wiga kuri ishyamba ko wajya umuhanga ariko muzima. Ii? Bizi ukuri koko. 15,000 se ku kwezi? Reka nkubwire sibyo, ubundi n'ubundi n'ubundi ubuzima bwanjye nta kazi mba mfite, amuha akazi nkajyamo andi kuririmba. Nyine uzaza ejo. Ariko nyuzanye na 25. Oya. Ariko se reka nkubwire sibyo, reka nkubwire muzima, iri shyamba rya runo rimaze gukura, uri kumva hano hazamo abagabo, abagore, amabandi, abana, ubwo hajemo n'abafite imihoro bakanyitemera ku 15,000 ngo nabanze. Za mafaranga ubundi waguha 100,000 aho ntabwo bagutema. Wenda 25,000 ndi kukwaka sibyo, hanyuma 10 nkaryivuza ni 15. Nkubwire rero, kuraho 5 babereye 20. 20 ra. Erega n'ubundi nzajya nguhemba mu byo wakoreye, n'uzajya ubafata nibo bazajya banaguhemba. Yewe mwebwe. Mukomere mukomere. Ni amahoro. Muzemeze bite? Mahu. Nda. Ni amahoro. Amahoro ma. Usanze ndi kuvugana n'uyu musore. Ndi ngo anshakire umuzamu. Nahoze nanjye hariya hepfo. Azajya ndindiriye ishyamba. Umuzamu? Umuzamu. Ubwo siko ngashoboye. Bajya. Wowe ugenda wazasinzira urwagwa rwakwishe. Inzoga ahora ngo iyo ngo se ntabwo yarenga. Njye ndi umurokore sina. Urama makeya. Oya. Nkubwire. Urama makeya kuririnda. Oya, ndariho. Ndariho uyu musore. Ngiye kugucanga. 25 nakumwemereye 20. 25 na 5. Kandi Jewe iri shyamba ryawe mperutse kurisangamo abanyabyaha baryamyemo, ahubwo ndavuga nti nzakubaza niba byarabaye roji zikodeshwa. Abanyabyaha Barimo kurikoreramo ibintu bitanabaho. Izo ni ingegera. Ibyegera amashyamba. Ibyo ni ibigegera. Ese ibigegera tuzahara twazabyerekeza. N'undi kubikora. Rero ntabwo nkinywa. Aya ni amatiku muze. Ntabwo nkinywa. N'iki gicuma kirimo iki? Habaga harimo agatobe kadasembuye. Umva rata nkubwire musore. Jewe amafaranga 25,000. Erega nako 20,000. Nugirirwa ubuntu ushobora kubafata ugafata nka gatatu mu kwezi. Ubwo si 60 se? Cyane. Ntabwo ari 20 kuko bari uzagifata niba bazajya batuma uzamura amafaranga azamuka. Njye n'uwo Umva rero. nzafata akahita yama yose. Umva gahunda ihari. Aya muze Umva gahunda ihari. Muze. Uyu uri kumuha 20. Njye nyihera 10. Oya. Muze nawe manuka. Nyihera 10. Yaba yasinze. Wazasinda. Wazasinda. No mu kabari. Bakanari gutsindamo. Uyu ngo Reka dukoreshe umusore. muze Nigendere n'ubundi nari nsanzwe ndirinda. Ntabizi ni nabyo nzabikubwira. Menya yuko unashaje. Abasanze Imana bari gusenya rinda Nanjye iyo ushaje urajegera. Hari n'abantu mperutse gusanga baragiyemo. Ntacyo nzaririma. Ako mva muze mva ikintu avuze. Kandi n'ibiti byayo barabyiba. Ceceka wumve aravuze ngo Ntabwo ubizi. aravuze ngo gasanzwe aririmba. Kandi ugeze musanga hano ibiti bari kubivunagura. Kuki se atabafashe? Kuki atabafashe? Wari uri he? Wari uri. Hano ko tutari twaravuganye ku bintu bigendanye n'agakonta. Aho ngaho uri kubeshya muze. Kubeshya. Ubundi reka nkubwire muze. Urabizi wowe ukundira agacupa rwose sibyo? Nzajya mpembwa nzajya nkugurira agacupa sibyo? Ariko ugabanye nuza ari kugenda sibyo? Ariko nabwo wari ukoze. Zema wari ukoze kabisa. Nta kibazo wari ukoze. Nyamara si uri kureba uyu mwana avuze ijambo ry'abagabo kukurusha. Nigenda. Nta kikomereza. Aho ngaho genda muze. Naho ubundi muze. Mbese ndatangira ryari? Ejo utangire. Ejo. Uyu munsi ho ndagicungira ejo uzaze utangire. Gusa ubu ndagenda gutyo gusa. Iki? Ndagenda gutyo gusa kuko ejo nzatangira akazi. Umusore ashaka avansi utari watangira. Umunsi ejo uzaze ngo Subiza njye ntabwo nyine ejo nakoresha nuza. Oya sha no mu bwubatsi herutse guha umwenjeniyeri wanyubakire nawe muhaye amafaranga arabinkora igendere. Ndabamenye uzaze nzayaguha ejo. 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 Wita kutangira kuko njye iyo maze kuguha akazi bita ko ncunga yuko nanjye iwanya nakwicungira. Nta kuryama ni ndyankurye. Nanyica n'amadeni nyamwe. Ndayihangane. Muze. Okay, sa nacyo ejo nacyo nzaza gukora nta kibazo. Shaka ahandi wikopesha. Ariko buriya nyine muze buriya. Ngaho reka nanakugeze hariya. Sawa urakoze muze. Umunsi mwiza.